Yes, turongeye turabasuje tubifurije amahoro y'Imana aho muri hose bakunzi ba Eva Esther. Hanyuma reka tubahe ikaze tubabwira ngo cya mbere turabakunda, icya kabiri turabishimiye cyane kubw'uyu mwanya wanyu muduha mukicara mukumva ijambo ry'Imana, mbese ni iby'agaciro gakomeye. Imana ijye ibaha umugisha aho muri hose. Uri Rwota Amasimbi, uri Burayi, abantu bari i Burayi, Eva Esther, mukaba mwicara mukumva ijambo ry'Imana avuga rivuye muri we, cyangwa se Imana ivugiye muri we. Reka tubabwire ngo turabakunda natwe, kandi Imana ijye ibaha umugisha cyane. Comments zanyu tujya tuzibona, ndetse rwose mubana natwe umunsi ku munsi. Hanyuma rero tudatinze, ngira ngo njyewe ndi inyuma ya kamera ni Patrick. Uyu munsi wa none naje kugira ngo mbaye ikaze. Hanyuma Esther, uraho? Umeze neza? Urasa neza? Umuntu uriho amavuta y'Imana rwose ni uku nguku aba ameze ubundi. Amen. Hanyuma rero tudatinze reka utangire utwibwira. Hari abantu benshi buriya bashobora kuza kuri channel ari ubwa mbere bakavuga ati uriya muntu koko tubona nibite yitwa nde. Hanyuma ndagira ngo nguhe amasegonda nk'atanu ubanze wibwira abantu kugira ngo mwakire, ubundi tugezeho icyo Imana yashyize ku mutima wawe. Ndabizi neza ko uza wapfunyikiye abantu ibintu bikomeye cyane. Imana iguhe umugisha. Murakoze. Soje abakunzi banjye uko Evangeliste Esther, mwese uko kweza kw'Imana kubane namwe. Ndabishimiye kandi ndabakunda, kandi nk'ibisanzwe murabizi inshuti zanjye rwose bambasabira umugisha. Ndi umubyeyi nk'ibisanzwe, Yesu yangiriye neza, ampa agakiza ku buntu nta kiguzi ntanze, waremera aranyitanya kugira ngo mbu wiwe n'abo wanjye. Amen. Ndi umukristo, ibindi Imana iduhana umugisha. Hanyuma rero tutizimbye mu magambo, ndumva watangira usengera abantu b'Imana kugira ngo dutangire. Ugeze aho abantu agaseke waje ubapfunyikiye. Imana iguhe umugisha. Mu izina rya Yesu, uri Uwiteka n'iryo zina ryawe, uri umunyembaraga, nta rugamba na rumwe wigeze urwana ngo uneshwe. Wahanitse ikirere, urema isi, udendeje inyanja, nta muterankunga ugufashije, nta n'umuntu ugishije inama. Mu kuboko kwawe harimo imbaraga, ubutware, ubushobozi. Mu kuboko kwawe harimo ibintu byose umuntu ukwiringiye gusaba. Turagushimiye, tugiye kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni rizima, ariko twasenze kugira ngo Umwuka w'Imana tubashishe muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Karibu cyane. Imana iguhe umugisha. Karibu cyane. Imana iguhe umugisha. Murakoze. Reka dusomane ijambo ry'Imana. Tugiye kurisanga muri Yesaya ibice 41, tuhera ku murongo wa 10 tugiye ku murongo wa 11. Ijambo riravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. 10. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, bamware. Abagutonganya bazahinduka ubusa, ndetse bazarimbuka. Amen. Aleluya. Iri jambo ry'Imana maze iminsi ndi kuritekerezaho. By'ukuri tugomba kumenya yuko umuntu wiringiye Imana, umuntu uri mu kuboko kwiza kw'Imana, nubwo imiyaga yaza ari myinshi, nubwo abagutunganya baba benshi, nubwo abagusanga ku iriba ryawe baba benshi bakayitoba bagatoba n'irikurikiye, ariko ugomba kumenya yuko umukiza ari mu ruhande rwawe. Aleluya. Kubera ko abantu benshi bemera Imana iyo bari mu mashimwe, bari mu byiza, ariko bajya mu bintu bibi bagatanya Imana yaranyibagiwe, Imana yarantaye, ntabwo Imana ikinzi. Oya, Imana iba itakuza haba hararangiye kera. Kandi Imana yo ntabwo irwana nk'abantu. Imana irwana bucece, yo irwanisha ibikorwa. Irakwiye ukajya mu kibuga ugacengana ukarwana, yo iri ikubereye mwiza. Bivuga ati nubwo ari gucengwa, nubwo mbona bari kumucenga akazamo n'imvune zo kuvunika, ariko bati nubwo bakubita umupira, njye ndi mwiza mu nk'Uwiteka, nta gitego kiza kunyinjiramo.
nibwo rero rino jambo haleluya ni Uwiteka yabwiye Sara ngo ntutinye kuko njyewe ndi Imana yawe, ndi kumwe nawe, ibigutera ubwoba ni byinshi kandi birahari, ariko ntutinye, mugaragu wanjye namenye izina, wowe mfashe ukuboko, ntutinye. Imana ishimwe ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ni iki kintu kiguteye ubwoba? Ko Imana muri kumwe niyo gituma umutima uguhagararamo, ko umucunguzi wawe ahari niyo kiguteye ubwoba. Erega cyamunara ishobora kuba iri gukomanga igeze ku muryango, ariko ntabwo Uwiteka yakwemera kuyikingurira, kuko yakubwiye ngo ntutinye kuko ari kumwe nawe. Nubwo ibigutugaritse ari byinshi, amadeni yagutugaritse, ujya gusinzira telefone igahamagara ati nyishyura, wajya kugira agatotsi gusinza utangiye kurota ugira iyerekwa ati nubwo uri gusenga cyangwa uri guhanura, ariko wasanga nyinshi yagusohoye mu nzu mu kanya. Imana yakubwiye ngo ntutinye, iri kumwe nawe. Aleluya. Ahantu nashaka cyane ni kuri murongo wa 11 uvuga ngo dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, abakurwanya, abakugenza, abakubuza amahoro, Satani azakorwa n'isoni. Abantu bakurwanya badagukunda nyine urumva ni inshuti za Satani, kuko nta kintu kibarimo Satani ubarimo, kuko hano Kristo ari, ntihaba intonganya, ntihaba ishyari, ntihaba kurwanya, ntihaba akagambane, ntihaba gutota. Oya, uwo nyine ukurwanya uwo ni inshuti ya Satani, ariko ngo azakorwa n'isoni. Imana ishimwe. Imana ngo dore ngo abakurwanya, ngo abakurwanya bose bazakorwa n'isoni, bamware abagutonganya bazahinduka ubusa, ndetse bazarimbuka. Ibibazo uri guhura nabyo, intambara ari kurwana mu minsi nk'iyi ngiyi, nje kubwira ngo igihe cy'Imana kiraje, uzazishaka uzibure. Abaguteza impagara za buri munsi, abaguteza intonya za buri munsi, igihe cy'Imana kirageze. Uzahindukira ati mbese wa musozi wari uri imbere yanjye byagenze gute? Hari igitondo cyo gushima Imana. Waryama ubabaye, waryama ufite bari kugutonganya, waryama ufite bari kuguhiga, ariko Imana irakubwiye ngo igihe cy'Imana kirageze, abo bose uzabashaka ubabure. Waba watangiye umwaka 2024 uri mu ntambara, waba watangiye uriya twarangije 2023 umaze imyaka 5 cyangwa 7 cyangwa 8, uri mu ntonganya zitarangira, ufite umuntu wakwiziritseho, uhora gutonganya, uhora guteza impagarara, ariko ndakubwira ngo wizere Imana. Byashobora yuko ukwezi gusiye kwa 11 no kwa 12 aho uzabashaka ubabure. Niwakiye kwinjira muri ya mwaka wa 2026 nta muntu ukiri kugutonganya, erega byashoboka. Imana ihabwe icyubahiro. Undi yavuze ngo rega ngo kugera kure siko gupfa, kuba bateye siko gupfa. Warababaye rwose birumvikana, ufite n'inkingi kurengera, ariko wabagaye ntibakumva, waratonganyijwe, wararenganyijwe, urahamagaza, uratabaza ati ni mu ntabare, ntiyagira umuntu wakwanga gutabare. Nje ukubwira ngo Uwiteka arakubwiye ngo ari mu ruhande rwawe, ari kumwe nawe. Reka nkubwire, barakuroze, baguteza inyatsi, ninde yashwanye n'umugore we buri munsi ni wowe, nimuseka kabiri. Umugabo wawe bamuteje urwangaro, yiruka yukanka mu bagore, yari umukristo aza kugwa. Nje ukubwira ngo nshuti yanjye, oh haleluya, haracyari ibyiringiro yuko bagutonganya utazongera kubabona, kandi ngo abuzaba buri kigeretseho, ngo bose abo bakurwanya ngo bazarimbuka, kuko ntago ari abana b'ubugingo. Nibatihana bazarimbuka. Wowe urwanya mugenzi we mu kazi, uroga abagenzi bawe, uroga urugo rwa mugenzi wawe, niwe uteza amakimbirane, niwe wifuza abantu ibibi. Dore abantu bihaye ingeso yo kugwa ku misozi ngo bagiye gusenga, ngo bagiye kuzirika abandi. Aya masengesho usenga ubaha abantu b'Imana, dore Imana iravuze ngo uzarimbuka nutihana. Nutihana uzarimbuka, kubera ko umunyamugisha y'umwirukanso rwa ruhabo utari wamubona, kuko nubwo uri kumurwanya wari kugendera mu rivuga ngo Uwiteka njyewe ndi kumwe nawe, ndi mu ruhande rwa. Wese warwanya Imana ukayishobora? Uyu mure kumwe n'Uwiteka. Uwiteka icyambere, Uwiteka ari muri we, yamize Uwiteka amurimwe indani, baragendana. Noneho n'inyuma Uwiteka asa n'Uwiteka. Aleluya.
ngiye kugira ngo rero humura abana bawe dore buri bagiye ku ishuri. Kubera iki? Hari abagutonganyije batuma habaga minerivare bagusibira inzira, hari abakurwanyije bakurogera abana babatwara ubwenge. ngiye kubwira ngo nuhumure, Imana iravuze ngo dore abagutonganya, abakugenza, abakurakariye, abagucira ibice buri munsi, abakuvuga nabi udahari, waba bakakuvuga neza, iravuze ngo bugiye kubashaka ubabure. Kubera ko ukuboko k'Uwiteka kuri kumwe n'umuntu w'Imana, umugambi w'Imana uri ku mukiranutsi w'Imana, umugambi w'Imana uracyakomeje. Ntabwo Uwiteka yabinaniwe, ntabwo Uwiteka ajya acogowe n'incamugongo, ahubwo abantu bakugwa izo ncamugongo bagutonganya nibo bazamwara. Uwiteka azabasubije inyuma, uhagarare wemye uvuga ati koko by'ukuri mbonye Imana, yuko Imana intabaye mu maso y'abarupinzi. Mujya mugenda gake, mujya mwiyoroshya. Iyi si Imana yadusizemo ko kugira ngo twebwe tube umwuzuro w'Imana. Imana itubara mw'icyo yaturemeye, kandi wowe Imana izakubonera muri mugenzi wawe. Njyewe Imana nimbona izamubonamo Patrick, nibona imubonemo Claudine n'urugero, imubonamo Esa, kuko twebwe turi mu ishusho y'Imana. Imana iri muri twebwe. Ni gute uza kuntonganya njyewe ndi umuntu w'Imana? Ni gute njya kundwanya ndi umuntu w'Imana ngo ntabwo Esa ngo yakwiye ngo yarakwiriye ngo biriya? Impamvu mba nitangaho urugero, haje kuvuga nk'izina ry'umuntu agabata ariko gute Esa ashyira mu biganiro, kandi si wowe wavuze, wowe uzi ko kuyoboye, nyereka nivuga. Urumva kuba ngo ubundi se ngo ubundi ngo ririya jwi ngo yarakwiye kuririmba, ngo ubundi se bakwiye kuba muri iriya nzu, ubu se bakwiye hariya. nje kukubwira ngo nshuti yanjye niwikunkumura abantu bagutonganya, aba bose bakugenda yiyamburira abantu bagutonganya. Usaba Imana iguhereza abandi bantu bakugufata amaboko, iguha abandi bantu batazagutonganya, iguha abandi bantu batazakugirira ishyari. Uzi ko mw'iyi minsi wumva kugatereza runaka igitenge cyo kwambara Patiri ukakigomwa atako ufite ibya mirenge, ubati kamuhe babe byo mucajya gutekera abana. Si umutima w'urukundo Imana ivango mukunda kuyenyera bakunze, ariko yagera hirya akakubwira tumve nshuti yanjye Esther ariyemera arirata, none kandi we yabikoranye umutima w'urukundo. Ese yampaye igitenge ukabaga ko nambaye ubusa nuko asa afite byinshi, ariko reka nkubwire ijambo ry'Imana yavuga ngo ubikora kenshi nkakwihorera ukagira ngo mpawe nawe. Umunsi uyu umwe izabisha imbere y'amaso y'abana b'abantu. Njyewe nakorewe umugisha, ariko nawukoreyeho nta kigenda. Ariko wowe kora uzi yuko Imana muri kumwe, bati nubwo mbikoreye Imana izampa umugisha mu bundi buryo. Amen. Hariho umuntu ugaze nkorera ikosa, icyo sinashaka kukivuga. Oya tubwire. Nari mu buzima bumwe budashimishije, budafite ishusho, budafite nta n'icyerekezo mbona. Umuntu arambwira ati Esther ngwino usange Nyabugogo, arampahira ibyo kurya ndabizamura. Ngeze mu rugo, uwo muntu uramuzi papa, angeraho mu rugo ndaga ahantu ndi kubikwa mu mufuka bipanga mu kabati. Aricara avuga ndamugaburiye, turasangiye, ndavuga ati afite n'abana 9, reka mwaho duke mu byo nanjye bampaye ajye kugaburira abana. Arangije aravuga ngo acicaya ngo ariko Mana ngo abandi wabahaye ibiryo, ngo ngiye ngo mbongara icyo kifu mu bana 9. Kandi uwo muntu yari muza adakodesha, afite umutwaro, yari afite umugabo, nge ntawe icyo gihe nari mfite. Urumva Imana yatarampindura icyiciro, nimwe karinda nshimiye Imana ishimwe. Haleluya. Imana igitanga karindari yitanga. Ariko Mana urasetsa. None ndasigaye nibaza ni gute uyu muntu avuze ngo gena icyo kifu mu bana 9 kuko abonye ibintu mvuye guhaha. Urumva umuntu ukorera umugisha. Abantu nk'abo rero mubikunkumure. Unaganda no gukunkumura. Ushaka kugira umuntu umwe mu buzima bwawe, nubwo nta kintu yagu, ariko wamwitabaza ufite ikibazo uvuga bati Esther komera, turi kumwe, Imana irahari, akakwihanganisha, akakongera mwizina imbaraga. Urumva ariko no mw'iminsi mwisura mwicunge,
ari muri gutunganya bagenzi banyu, mugenza bagenzi banyu, abo mukorera ku maseta, abo Imana yabahejuje uko kugira ngo mujye muvuga ubutumwa, mukicana umurimo w'Imana, musabye umurimo w'Imana. Uwiteka aravuga ngo nimutihana muzarimbuka. Ijambo ryatubwiye ngo abantu bose bagutonganye, abantu bose bagwaguke rero wabigizemo, iravuze ngo uzabashaka ubabure kandi ngo bazanarimbuka. Rero najyaga mbwira abantu ngo ubuzima turimo dukora ibintu bidafite ishusho, dusenga nta shusho dufite, ariko turi mu mugambi w'Imana. Patiri hari umuntu ariko kumbwira ikintu numva kirambabaje, ariko ndavuga ati ashaka kuba ni mwese atajyaga ndeye ko ndi bucumure. Njyewe nagiye kumusura, dufite gahunda, ariko abonye yuko mfite cano ngo abwira bari kumwe, ariko ngo nawe wagira ngo yabuze ibyo akora. Ntabwo twabuze ibyo dukora, ntabwo duhamba imbwa, twebwe twaseze Imana turayibona, iyi Mana twaragendanye iratwiyereka, twebwe turi mu nyungu z'abasejo twaseze ejo hatambutse. Amen. Aya turi mw'iki gihe rega rero se avuga gute? Wowe uratanga ibyo ufite, nawe aratanga ibyo afite. Ibyo afite muri we biravuga ngo yuko ijambo ry'Imana twe dutanga twabuze icyo dukora. Ariko reka nkubwire, uzakire n'ibindi, ukire n'umupira, ukire n'ababebe bakisha ati mbana wenda bakunda basomagura, ariko ijambo ry'Imana ntugakine naryo. Yego. Ijambo ry'Imana umuntu wese urwego ariwe akeneye Imana. Udafitiye Imana nta buzima, udafitiye Imana nta mibereho, udafitiye Imana ukakubwira byose biba byakurangiranye. Byose ni ubusa. Niba udakunda n'Imana, udakunda n'abantu b'Imana, ceceka, wivuga umuntu w'Imana nabi. Wisitara ku muntu w'Imana kuko kidogo wakura amenyo. Kuko uyu muntu nubwo ari kuvuga Imana, ngenya mbyo ngo tweme ko ari abantu baje mu murimo w'Imana bihamagaye baseseye. Hari n'abandi Imana yasanze mu ishyamba, hirya nka ba Dawidi bari kwagira intama, batora barya ibintu bidafatika, abatika n'icumu ubundi ko nawumira. Uyu muntu wandi baje gukorera Imana, we numwibesha uzamusitaraho. Wenda sita ku bandi babandi bihamagaye, ntabwo bo ngabo Imana bazi, bace makosa basesera binja mu murimo w'Imana ko baraseseye, ntabwo bahamagawe n'Imana. Ariko umuntu wahamagawe n'Imana numwibesha nkubwije ukuri uramugwa imbere bizakugwa nabi. Tugiye gusenga Imana. Yego. Uri mu bantu barwanya abantu b'Imana, uri mu bantu buba yuko ufite abantu bagutonganya. Tugiye gusenga Imana, ubwima ngo Mana runaka arantonganya, ibibazo eraga gutonganywa Imana yavugaga. Siwe ngo nakakubwiye ngo agutuke kubwiye na oya, nubwo bukene budahindura ishusho, nizo nyatsi baguteye, abana barakunaniye, imiryango yaraguciye, nta kiyo wabakoreye, naryo birarya intonganya umaze igihe kirekire. Ubweso ngo Uwiteka ndakwingize ngo wongere uncira kandi kayira, umvaneho abantonganya, ibinteza izi ntonganya uzubimvanireho, ureme ikindi kintu gisha. Naraseze ntibemera, naravuze ntibemera, narahanuye ntibemera, narabwirije ntibemera, naseze nyature ntibemera, ega naseze mu mutagwi ntibemera. Ariko kube ngo Mana ndemera ikindi kintu kimwe cyonyine gituma abantu bantonganya, bene akarere twagendanye. Turagushimiye Rabi. Haleluya. Shatora si widima. Tuguhaye icyubahiro, uri ibyiringiro by'abera, uri isoko nziza idakama, mahoro meza, buturo bwiza. Turagushimiye wowe utubwira ngo uri kumwe natwe ntidutinye. Uratubwira ngo abadutonganya yaturakariye ngo tuzabashaka tubabure, kandi ngo ababonye batihana bazarimbuka kuko batonganyije abantu batariho urubanza. Twemerere mu gihe nk'iki umuntu wese uyu mwaka utari warangira umusige ikimenyetso cy'ibyiza, umwaka utari warangira
urema amateka mashya ku bantu bawe, utanga uburinzi, utanga igitinyiro, uhindure antibari. Niba turasa imyambi ntibatubone, niba dutonganya basigaye gutonganya wowe, kuko tuzi ko wowe iyo uri mu izamu ntabwo ujya uneshwa. Iyo uri mu izamu nta muntu n'umwe wagutera igitego, kuko igihe cyose uri Imana yihagije kandi yikwije. Bana natwe rero, umuntu wese uri kumvira ijambo ryawe, umwambike imbaraga kandi umushya n'uburinzi n'ihumure ryawe rikomeye kumubona mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Nagaruka ibiganiro byacu. Imana ibahe umugisha cyane. Amen.